Nshuti bakunzi ba radio urumuri namwe basomyi ba RSB info twongeye kubasuhuza turabifuriza ibihe byiza aho muri hose haba mu Rwanda cyangwa mu mahanga. Muri aka kanya tugiye kuganira na Sylvestre Nsengiyumva, njyewe ndi Jean-Claude Murindabi. Sylvestre Nsengiyumva ari mu gihugu cy'Ububiligi, benshi muramuzi, ni umunyapolitike akunze kubagezaho ibiganiro, akunze no gukora inyandiko ku bijyanye nyine n'impumeko y'igihugu cy'u Rwanda. Mbere ya byose, Sylvestre Nsengiyumva, nongeye kugusuhuza, urahura komeye? Uraho Murindabi Jean-Claude, kabeho cyane, nanjye ndagira ngo usuhuze, kandi ndagira ngo igihe rwose utari watangiye ikiganiro mwese ndagira ngo mbashimire uko akazi mukora, mbona ari akazi gakomeye kandi gafite akamaro gakomeye Abanyarwanda, cyane cyane muri ibi bihe bikomeye muri aya mahina igihugu kirimo. Mu myaka yashize wabaye muri politike, wabaye mu ishyaka rya PSD by'umwihariko mbere ya Jenoside, ariko na societe civile wayibayemo, ngira ngo ni nayo impamvu uhise ukomoza kuri icyo kintu, kuko uzi ko na societe civile ifite uruhare rukomeye mu mibereho y'abantu, banza aricyo cyagitumye ubikomozaho Sylvestre. Burya rwose nabibayemo, nk'uko ubivuze nabaye umunyamakuru mu kinyamakuru Imbaga kera nyine mwe mukiri batoya, nabaye nashinze na association yaharanira ikiremwa muntu yitwa Kanyarwanda, nabibayemo. Societe civile ndagira ngo mbwire Abanyarwanda batwumva yuko burya uzi ko tuba tuvuga demokarasi igihe cyose, tuvuga demokarasi, ariko abantu bagomba kumenya yuko burya mu bihugu byateye imbere muri demokarasi, ikintu cya mbere gituma demokarasi ikomera ni ubukomere bwa societe civile. Aho societe civile idakomeye burya nta demokarasi bihari, baba hari amashyaka igihumbi. Ikintu cya mbere gituma demokarasi ikomera ni ubukomere bwa societe civile. Aho societe civile idakomeye burya nta demokarasi bihari, baba hari amashyaka igihumbi. Ya, urakoze cyane Sylvestre, byari byiza kwa mugari dutangirira ku utuntu nk'utwo, ariko ingingo y'ingenzi tugiye kugarukaho nayo irafata ku burenganzira bw'ikiremwa muntu. Burya mu burenganzira bwa muntu ubwibanze ni ukubaho, ni ubuzima, ni ukuba umuntu adashobora kuvutwa ubuzima. Ariko mu bihe byashize ndetse no muri iki gihe turimo ku gihugu cy'u Rwanda, kwicwa ni ibintu byagiye bikorwa, ndetse hakaba kenshi naho byagiye bikurikirwa n'icyo twakwita umuco wo kudahana, cyangwa se rimwe na rimwe umuntu akaba yanicwa bigasa nkaho bifitiwe igisobanuro nkaho yari akwiye kwicwa. Reka twibutse abadukurikiye yuko n'igihano cy'urupfu mu Rwanda ntabwo kikiriho, ariko twagiye tubona noneho na nyuma y'uko iryo tegeko cyangwa ryavugaga yuko igihano cy'urupfu kiriho na nyuma y'uko rivuyeho. Yewe nigeze kubona ikinyamakuru mu Rwanda cyanditse kivuga ngo ese koko igihano cy'urupfu cyavuyeho. Urumva bari babihereye kuko babonaga abantu barashwe bari mu mapingu, bivuga ngo ntago umuntu mu by'ukuri yaba ari mu mapingu ngo uvuge ubone impamvu cyangwa ubone igisobanuro cy'ukuntu waba wamurashe ukamwaka ubuzima, kuko umuntu uri mu mapingu ntabwo babasha kuba yagira nabi. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku by'umukuru w'igihugu Perezida Paul Kagame akunze nawe kuvuga ngo ni umurongo utukura. Ibyo ngibyo yabikoresheje vuba ahangaha avuga iby'iyicwa rya Seth Sendashonga, wicwa mu mwaka w'1998 muri Kenya, arashwe. Hanyuma ejo bundi Paul Kagame asobanura yuko ngo yari yarenze umurongo utukura. Turebe icyo Perezida Paul Kagame yita kurenga umurongo utukura, kuri wowe wumva aba ari icyo bashatse gusobanura, Sylvestre Nsengiyumva? Urakoze Jean-Claude Murindabi.
uriya murongo Kagame yavuze utukura navuga ko ari umurongo nyine uba waciwe umurongo nyine twese tuzi cyari cyo umurongo bashushanya nyine doko ni karamu uriya wo rero ushanyijwe na wino ya maraso y'abantu kaba nyine utukura mbese nk'amaraso y'ikiremwa muntu Kagame Paul Kagame yavuze yuko yishe Sendashonga kubera ko yarenze umurongo utukura ariko ntabwo ari we wenyine wishwe abo twibuka ariko kuko ntabwo twakora liste y'abantu bamaze kwicwa muri urwo rwego abavuba twibuka nyine hari Patrick Karegeya wicuye hariya muri Afurika y'Epfo hari na Nyamwasa burya warashwe agomba kwicwa kuko isasu bamurashe bagira ngo apfe donc byo bita tentative de meurtre kubera ko nawe ubwo byari muri urwego rwo kurenga umurongo utukura hanyuma uwo twibuka muri iyi minsi uherutse gupfira muri Afurika y'Epfo witwa Camille nawe birumvikana ko ari muri urwo rwego mu minsi birishize itariki 25 nasomye mu gihe yuko hari undi wapfuye bavuga ko ngo yapfuye bitumvikana ikubisa hasi ariko nyuma nza kumenya ko ngo ari mukuru wa Cassien nta muhanga uyu tuzi nyine mbo icyo ngira ngo mvuge nuko no Kagame niwe wabishyize muri teori arabivuga nyine ibyo byo kurenga umurongo utukura ariko mu Rwanda kuva rwabaho hagiye haba abantu bakatirwa urwo gupfa kubera yuko hari umuntu wemeje ko barenze umurongo utukura ndajya ngo nkosore Kagame yavuze ngo abantu bicwa kubera ko barenze umurongo utukura ntabwo ariko bigenda nta muntu victime donc umuntu ugomba kwishwa urenga umurongo utukura ya urenga ate se hari uwabazi ntabwo umuntu ntabwo par exemple nka Sendashonga yashobora kumenya umurongo utukura uwo murongo kuko ntiyarazi uwo ariko ntiyarazi aho ushushanyije uwo murongo urumva ni nk'uko nk'uburabona turimo turavuga nge nawe ese muri bituvuga wamenya ryari uri burenga umurongo utukura cyangwa utari burenge kuko ntuwuzi umurongo urengwa n'uwawushushanyije donc muri make ntabwo victime uwicwa ari urenga umurongo utukura uwica niwe ushushanya umurongo utukura none akanage ni igihe wazafatira icyemezo cyo kuwutambuka agakora ibyo mu gifaransa bita irreparable ni ukuvuga amahano atagira igaruriro en fait umurongo utukura nicyo bivuga ni ukuvuga ngo ni wa murongo urenga ihano ukoze ntinibe rigifite ihano igaruriro ibyo rero bikorwa n'uwica uwica niwe utrasa umurongo ni nawe udesida kan urenze kuko ni uba ufite za kriteri zo kurenga icyo yita kurenga ni ubukizi wenyine noneho ni nawe wemeza igihe cyo kurenga akica wa muntu kuko kwica niko kurenga umurongo pourquoi kubera iki kuko burya mu mibanire y'abantu kuva isi yaremwa abantu bagirana ibyo bita conflit mu gifaransa bagirana
amasinde ça fait partie de la dynamique ya za société quoi yimibane donc ni amasinde abantu bayagira rije cyose n'ibyo bavuga ngo ntazibana zidakubitana amahembe gusa iyo mufitanya amasinde mushobora guhemukirana bibaho n'ibyo bita nyine gukubitana amahembe ushobora kumvuga nabi ushobora kumfunga cyane cyane iyo ufite nk'abari b'abayobozi nyine iyo umfite ububasha ushobora kumfunga ushobora kunyima akazi ushobora kunyirwa naho nakoraga ushobora kunyima ishuri ushobora kumwa umwana wanjye ishuri ushobora kunyambura isambu yanjye ushobora kugurisha uruganda rwanjye byabarwigara n'ibiki byose ibyo byose ushobora kubikora noneho nyumba tukaba twakwiyunga abantu babigiyemo cyangwa habaye izindi mekanisme zo kwiyunga ibyo byose birashoboka ariko iyo wanyishe nta kintu kiba gisigaye wa murongo utukura uba warenzwe wakoze amahano atagira igarubiro urumva ibi rero bikaba binafite agaciro cyane mu muco wa Kinyarwanda aho burya mu muco wa Kinyarwanda ntabwo bikunze kuba muri za kiture nyinshi duha agaciro cyane ikintu bita inzigo inzigo burya ntabwo biba ahantu henshi wenda natanga urugero ahandi biba aho ngaho mu gihugu tuyemo Jean Claude Mindavi cyo mu Faransa hari akarwa kitwa la Corse naho hari ikintu nk'icyo bo babyita vendetta urumva ni ukuvuga ngo hari donc za peuple ziba zifite umuco nk'uwo iyo habaye amahano yo kwica nta kindi kiyakemura uretse kwihorera donc kugira ngo abantu biyunge umwe yariciye undi ni ibintu bidakunze kuba muri za sosiyete nk'izo ngira ngo ni umuco mubi wabayeho mu bihe bya kera cyane no muri bibiliya burya bijya byanditsemo gutyo ariko Yesu aje asaba yuko abantu batabyumva batyo aho bavugaga yuko n'umuntu ngo akuvanyemo ijisho umuvanemo ijisho n'umuntu akuvanyemo iryinyo umuvanemo iryinyo ariko Yesu aje yaravuze ati reka da ahubwo umuntu ntagukubita urushyi mu musaya w'ibumoso ujye umuhereza n'uw'iburyo ntabwo yavugaga ngo abantu ujye witegeza uko ubita ashaka kumvikanisha ko kwihorera atari iby'abantu bafite umutima ubundi ntabwo ibyo bintu ariko byakabaye bimeze siko byakabaye bimeze ibyo uvuga ni ukuri niyo mpamvu nakubwiye ko hari za kiritire za pepure zisigaye zikiri muri ayo ntabwo ari nyinshi zituma zikiri muri iyo perspective primitive ariko iyacu birahari na Museveni mu misi yashize yarabivuze kuko mfite bigera no muri ziriya peuplade duturanye zifite umuco ujya kumera nk'uwa Kinyarwanda muri hariya Museveni aturuka muri za Nkole muri za Bufumbira etc aho Museveni yigeze kubwira Kikwete agerageza kumwunga na Kagame akamubwira ati wita umwanya wawe ati kubera ibya Kisangani nyine akaba ati twebwe mu muco wacu buriya dufitanye inzigo nta kintu gishobora gukorwa iyo umuntu avuga cyane cyane ari umukuru w'igihugu afite ububasha ubundi ububasha bw'umukuru w'igihugu dutekereza ko ari ububasha bwo kugira ngo ayobore neza mu nyungu z'igihugu ariko none ubwo ububasha iyo bukoresheje akavuga ngo umuntu yereze umurongo utukura ni uburyo bwo kugira ngo abantu bumve impamvu kanaka yishwe kugira ngo abone igihugu aho ngaho nagira ngo ngumbire ko biriya ni classic ni ibintu bisanzwe ntabwo ari muri za crime zo kwica gusa ahantu hose ku isi ahantu hose aho abantu bari burya niko bigenda umuntu wahemutse igihe cyose ashakisha uburyo yerekana ko ikosa ryaturutse kuwo yahemukiye uzarebe tuvuge ndatanga urugero rumwe gusa nko muri ibi ngibi by'abantu bafata abagore ku ngufu uzasanga igihe cyose agerageza kuba ngo yari yambaye ijipo ngufiya ngo antere ibishuko cyangwa
ya injiye wanje ubwo se injiye wanje ngo aziko bigenda gute gutyo doko igihe cyose gushaka gukulpabiliza la victime niko bigenda ariko hano nico nashaka gusobanura kuri by'umurongo utukura nako ni fanongera imbigaro kuko biri muri message ikomeye ngira ngo ntande hano nta na rimwe uwishwe yishwe ko yarenze umurongo utukura kuko ntashobora kurenga kuko ntabwa wuzi urumva ntushobora kurenga gusimbuka obstacle utazi aho iri. Sylvestre Nsengiyumva, twumve Paul Kagame mbere yuko dukomeza aravuga mu cyongereza, mugenzi wacu Rubens Mukunzi arasebura. Do you remember somebody called Seth Sendashonga? Muramuzi? Muribuka umuntu witwa Seth Sendashonga? Mwibuka kandi umwanditsi witwa Gerard Prenier? Muramwibuka? Hari igitabo yanditse? Hari ibyo yanditse na mbere yuko Sendashonga apfa mu 1998 ukuntu yahuye nawe i Nairobi n'abajenerali bo muri Uganda akanavugamo n'amazina yabo. He mentions the names. He was actually, he says personally, he was in the meeting. In fact, he's the one who introduced yaricaranye nawe muri iyo nama kuko ni nawe watumye amenyana n'abo baje nayo muri Uganda. Yari yo gushyira hamwe ubushobozi bwose kugira ngo bashyire hamwe ubushobozi bwose harimo n'ubwa gisirikare kugira ngo agumure Abanyarwanda. Rero ibi nibyo Seth Sendashonga yazize rwose, nta gushidikanya ko Seth Sendashonga yazize kuba hari umurongo yarenze kandi nta nubwo nicuza kuba ibyo byarabaye. Seth Sendashonga died because he had crossed the line, but I'm also not apologetic about it. Sylvester nakubaza nti aho nyine si uburyo bwo kuvuga ngo umuntu yakoze amahano kabone naho yaba atayakoze ari ukugira ngo umuntu abone igisobanuro cyo kuba yamuhitana cyayo no abone igisobanuro cyayo we yakoze amahano we yakoze cyangwa ateganya gukora atagira igaruriro urumva. Uwica niwe ushushanya umurongo utukura, niwe uvuga n'ushushanya umurongo utukura, niwe uteganya ufata icyemezo cyuko kanaka cyangwa kanaka ya urenze, ni na ufata icyemezo cyo kumwica. Donc en fait ni ukuvuga ngo wa undi wica ni urenga umurongo utukura, uwica ni urenga umurongo utukura kuko uriya murongo ubundi ntugomba kurengwa. Iyo warenzwe ntagarurire wari gihari, cyane cyane resiste cyane cyane muri societe y'u Rwanda ivaloriza tradition yitwa inzigo kwihorera. Wabonye byinshi. Sinzi niba mu muco wa Kinyarwanda wabwira abantu yuko uwo muco ukiriho kibarimo inzigo yo iracyari. Inzigo itangira umwicanyi yiyishe urumva, naho ntabwo unyambuye amafaranga. Iyo navuze niba navuze iby'inzigo mu muco wa Kinyarwanda cyangwa vendetta mu muco w'abakorse n'abataliyani du sud, ntabwo ari ukuba ngo unyambaye amafaranga ngo tugiranye inzigo. Inzigo nyanzigo ni iyo habaye le crime de sang. Le crime de sang ni ukuba wanyiciye nka kuriya Kisangani nyine. Donc abanyarwanda bishe abasirikare b'Abagande kandi bavuka kuko nyine Olanger était important. Museveni yari yohereje muri Kongo abasirikare benshi bavuka mu muryango we b'Abahima urumva. Noneho doko barabamasakra babatunguye niko byavuzwe. Ibyo rero byabaye inzigo. Bon niko yanavuze, yavuze ko byabaye inzigo abwira Kikwete. Hano rero doko kujya tugaruke kuri biriya, cya mbere nuko message ya mbere nuko nta mu victime nta uwicwa ntabwo aba yarenze umurongo utukura, ntashobora kurenga kuko atawuzi, siwushyiraho, siwe udesida no kwica.
uwica ni urenga umurongo utukura. Mbo. Nono umuco w'Ikinyarwanda kubera ko muri ibyo byinzigo ni iki? Iyo ya urenze ntagarura ubundi u en principe ntagarura ribari. Ngwe nk'urugero ni wowe waruzanye urugero rwerekeye Sendashonga. Ubusimbo n'ukuntu nk'umuryango wa Sendashonga, abantu bo mu muryango wa Sendashonga bashobora kuzongera kuba kuko barasangiraga bakagiwe Nairobi bakarya etc. Ubu ngubu ntabwo bishobora kongera kuko inzigo yarabaye. Nyamara kandi yo wenda ari kuba yaramwirukanye gusa ku kazi cyangwa barashwanye mu ishyaka nk'uko babivuze akamureka akanyerera muri Kenya ntamwici. Hari hakiri garuriro, hari abantu bashobora kubahuza, abantu bashobora kugira gute bigashoboka. Ariko ubu ngubu kuba yaramwiciye inzigo yari simbona ukuntu byashoboka. Simbona nk'ukuntu umuryango wa Nyamwasa wakujya guhura n'umuryango wa Kagame cyangwa wa Patrick Karegeya na Kagame. Ntabwo bishoboka. Keretse bacinzi habaye mekanisme yo guca inzigo. Biriya by'imirongo itukura byagiye umurengo utukura wagiye urengwa noneho hakaba crime de masse. Wabyumva? Hakaba crime de masse ni ukuvuga hagiye habaho igihe umuyobozi runaka afata icyemezo cyo kwica abantu benshi avuga ko barenze umurongo utukura, ariko nkuko nawoze mbivuga sibo bawurenga, ni yagiye arenga umurongo utukura akica abantu benshi. Muri sosiyete nyarwanda encore une fois igendera ku bintu bya za clivage identitaire, donc bira ibintu by'amoko, uturere, za clan etc. Umuyobozi runaka iyo afataga icyemezo cyo kwica abantu benshi wasangaga yisha abantu baturuka mu karere katarake cyangwa muri mu bwoko butarubwe akaba rimbura mbese akica benshi. Crime de masse akarenga umurongo utukura muri urwo rwego rwo kwica abantu benshi. Ndatanga ingero eshatu gusa zabaye mu mateka, ndagira ngo ni ikintu gikomeye ngira ngo mvuge. Ku Rucunshu byarabaye, donc aho Kabare, umuntu witwa Kabare wari umuyobozi w'umwega yafashe icyemezo asimbuka umurongo utukura yica abanyiginya benshi cyane. Bon. Yari mu Kabare, yari musaza wa Kanjogera ngira ngo. We na Kanjogera babikoranye hano. Bon. Noneho muri 73 hari umuperezida w'u Rwanda witwa Habyarimana yarenze umurongo utukura arawusimbuka yica abantu bavukaga igitaramo kuko yavukaga nyine muri no bareze 50 arabarimbura. Urabyumva? Donc aho bita abanyanduka. Voilà. Muri 94 ahangaha donc la responsabilité nyine yari guverinoma yitwaga ibara batabazi niki yako yarenze umurongo itukura bica abatutsi benshi cyane. Ariko muri icyo gihe uriya Paul Kagame n'ingabo ze yayoboraga yafashe icyemezo cyo gukora ngo programme yitwa bise ngo punguza arenga umurongo utukura yica abahutu benshi cyane. Ok, abica kubera ko ari abahutu. None rero acicamo akarenga umurongo utukura akica Sendashonga akica batutsi runaka etc. banyamwasa abandi tusa. Mbo, iyo mirongo rero
itukura yirengo muri contexte n'u Rwanda igendera societe donc igendera cyane cyane ku mavangura y'uture namoko ikaba ivaloriza umuco w'inzigo no kwihorera ibyo bintu yokuba iyo mirongo yaragiye irengwa consequences zabyo ingaruka zabyo nuko bigoye cyane kugira ngo u Rwanda rwubake ibyo mu gifaransa bita etanation etanation ni ukuvuga ngo mufite territoire runaka niyo mufite niyo ntimwa nta kintu mwayikoraho ariko uvuze muri un peuple noneho mugashyiraho un système runaka ituma mubana neza kuri iyo territoire mugakora état nation comme ça un système politique social juridique militaire etc économique iba ibyo harmonie iri harmonie ku buryo mubana neza kumva ko abantu basangiye igihugu kandi ko bagomba no gusangira ibyiza byacyo nibyo bita état nation iyo mwarenza umurongo rero iyo mwagize ibyago mu mateka yanyu hakaboneka abayobozi bagiye barenga umurongo utukura w'amaraso bagakora za crime de masse ziburaka ama communauté donc akagirana donc za izo groupe ethnique ze groupe régionaux zikagirana inzigo ni ikibazo gikomeye cyane kugira ngo igihugu kizongere kuba igihugu ku ngubu turi mu ngaruka ziyo mirongo navuze haruguru yagiye isimbukwa n'abayobozi batari responsable donc rucuncu afi 1599 yibagiwe 1793 uburyo turimo nibi ubu kubera iyo mirongo turi muri somalisation y'u Rwanda yaratangiye nuko gusa biri kubera muri Congo ariko bizagera buri yawende no mu Rwanda ubwo ibyo turimo rero ni ibiki oya sobanurira abantu ntago bose bahita bumva somalisation cyo ushatse kuvuga Sylvestre somalisation ni terme ni jambo ryinjiye mu mvugo ya sociopolitique yinjiye mu mvugo biturutse ku gihugu ni iricurano biturutse ku gihugu kitwa Somalia ndumva abantu bakizi cyabayemo ibintu nk'ibyo noneho kubera amateka yacyo imirongo naho yagiye irengwa cyane itukura noneho bigeze ubwo haboneka inzigo muri za groupe zigize icyo gihugu zigize iyo peuple bigeze bararwana bose bafata intwaro bakora ingabo nyinshi cyane zishingiye ku tu groupe dufitanye inzigo barwana bigeze ya chaos biba akavuyo ku buryo ubu nta ukimenya muri Somalia urwana n'undi nibyo bita burero kubera byabaye ikintu cy'agahoma munwa iyo bibaye ibintu bijya gusa nabyo babyita somalisation y'igihugu runaka somalisation ya communauté runaka somalisation y'u Rwanda mu mwaka ushize nari narabivuze mvuga nti ndabona ukuntu ibintu byishushanyije ni haramukabaye intambara u Rwanda ruzaba somalize burero nibyo turimo guhera mu kwezi guhera mbese muri uyu mwaka ubu ngumu muri Congo le peuple rwandais abanyarwanda bari kurwanira muri Congo mu kavuyo kameze nka somalisation hari ingabo z'abahutu b'abakiga zicishamo zikarasa izindi ngabo zihari z'abahutu b'abanyanduga hagata wari ingabo z'abatutsi bitwe banyamwasa kubera umurongo wigeze kurengwa utukura ziri kurasana hitwa Minembwe n'ingabo z'abatutsi ba Kagame
hagataho izaba hutu babanyanduga zikarasi z'abatutsi bakagame z'abatutsi bakagame zikarasi z'abahutu babakiga biki bikivanga niko bimeze ubu muri Kongo ubugendimo nkuvugisha nona niko bimeze kuri tere abantu bose bari kubibona icyo cyose kubibona kandi uraba ukabona ko tugeza aho ngaho kubera ya mirongo itukura yagiye irengwa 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 noneho amahano akaba yararenze igaruriro niho tugeze. Donc wa mirongo itukura rusende sho ntasho kumenya Kagame niwe uzi wenyine. Nubu Kagame yaravuze ati yagiye hariya muri convention center abwira abantu baje nge narayibonye discours avuga ati ati yavugaga ngo abantu bari hanze bakora opposition kwa ndaho ngaho dushobora kumwumva ntagwanira ikintu gifite agaciro yumva gifite agaciro rukigwanira nkiri mujya mwumva abantu bashobora gutumanga ibyo abantu bubaka iyi nyubako kumva ko bazi ukayishyira hasi oya akwica mbere yuko ugera hano abo hari aho bitera isoni njye ntabwo bintera isoni ndakumerera nabi rwose n'aba bose ubona birirwa bitaranga hanze hariya bose aho bashaka bavuga ubusa buriya ibyo bafite uburenganzira ariko hari umurongo ntarengwa igihe utaragera kuri uwo murongo ndakwihorera ukora icyo ushaka cyose bose ubwo uburenganzira burahari ariko igihe utaragera kuri wa murongo ndakwihorera ariko nugeraho ntabwo umenya icyabikoze ni uko yavuze. None se mbwira umuntu w'umwopozi uri kuvuga azamenya umurongo utukura ari uwuhe ko none se nk'ubu muri ndabi isi ibiganiro ukora niwo murongo utukura ntubizi Silvestre reka ngira ikindi kintu nkubaza ubundi ururimi urwo ari rwo rwose rwaba ikinyarwanda rwaba igifaransa rwaba icyongereza ntabwo umuntu ku giti cye ntabwo ari we utanga igisobanuro cy'ijambo akoresheje ahubwo ijambo ubwaryo kubera ko atari nawe wenyine uba urikoresha buri ijambo rifite igisobanuro gihuza abantu bahuriyeho ni ukuvuga ngo ntabwo nshobora kwiyandagaza ngo nkoreshe ijambo ndi igisobanuro kindi nge nishakiye kurenga umurongo utukura wabisobanuye yuko ari ugukora ihano kubitwerera umuntu atakoze ihano ni ikinyoma ubwo si icyo bivuze ni ikibazo nibaza kurenga umurongo utukura gutukura rega ni amaraso ni kurera ibara ry'amaraso nagusobanura yuko psikolojiko mauretse na murira byo kwica hari mekanisme psikolojike y'abantu bakora amahano igihe cyose bashakisha gukwiripabiriza abo bayakoreye donko niko bimbigenda kuko donko iyo wakoze ikoreye umuntu ikintu ugomba gushaka uburyo usobanura ko ari we byaturutseho ubyisobanura ubwawe kugira ngo wumve uri tranquille cyangwa unabisobanura letier abandi bantu babibonye urumva niko bigenda nagwaye urugero rw'abantu baviola nagwaye urugero abantu niko bigenda niko ikiremwa muntu gikora donc iyo ukoze ikintu igihe cyose ushaka kwerekana ko byaturutse ko wagikoreye la provocation ku buryo ndetse ubu byinjiye no mu mategeko nk'ani buraya abavoka iyo umuntu yishe undi baza hari igihe baza kudefenda provocation bakavuga ngo yamuprovotse ugasanga bibaye mbese bishobora kuba in circonstance atenuante donc ibyo byo ni mekanisme normal urumva ariko icyo nshaka kuvuga nuko umurongo utukura nta na rimwe uwicwa ashobora kuba yawurenze urenga n'ukwica uwishe impamvu byitwa ko yarenze umurongo utukura ni uko yakoze icyaha
kitagira igaruriro kuko n'ubu nakwisha utakiriho ubwo biba biranye nta kirenzaho nta kintu kirenze kwica ni na mpamvu ingaruka zabyo izibambi cyane kandi zikambara igihe kinini nakubwiye yuko nkanjye ejo bundi mba mu Rwanda nagize shock frequenta nyina abantu batutse bavuye hanze bahoza ari impunzi nagize shock yo kubona ukuntu inzika ya rucunjo hagati yabega n'abanyiginya ikomeye irakomeye cyane twazabikora ikiganiro nubona kanya hari ingingo nyinshi twazagenda tuganiraho gahoro gahoro keretse wenda ubaye hari akandi kandi ushaka kongeraho umuntu tumwe naho ubundi rwose twasoza kuko ibyo twashakaga ko udusobanurira wabirangije Silvestre nashaka kuvuga ko muri uyu mwaka jistoma turimo tubona ingaruka z'imirongo itukura yagiye irengwa mu mateka y'u Rwanda n'abayobozi ejo bundi twabonye ku cyerekeye par exemple umurongo utukura warenzwe muri 73 twabonye abasaza babiri ubona bageze mu gihe cyabo cya nyuma cyo kubaho umujinya bagifite donc kuri BBC twabonye witwa Seba twari n'icyo twagira mungu umujinya bagifite kubera ibintu byo muri 73 umurongo warenzwe ukabona ko ngewe nahoraga nibaza niho ndi burangirize ukuntu bishoboka yuko amaca kubiri hagati y'abakiga n'abanyanduga nyuma y'imyaka 20-30 babarasaho baraswaho bombi bafatwa nabi nyine n'inkotanyi mu mashyamba ya Kongo baraswa bagira bate baba mu bibazo biteye ubwoba ariko bakaba nyuma y'icyo gihe bakifitanye amakimbirane hagati yabo kugeza ubwo niyo muri Kongo inkotanyi zirangaye zihagaritse kubarasa gato bo bahita barasana hagati yabo nta kindi kintu kibisobanura uretse wa murongo utukura ni nabyo watanzeho urugero kubijyanye n'abanyiginya nabega Yes nabira byonyenye nabega kubona nabo ubwabo ngewe nabaye n'impunzi nuko nanyira umwana ariko nabaye impunzi yongeye zanya kivara no muri Karagwe muri Tanzania na unze donc mama mpetse tusa bariya nabo uburyo babayeho nabi byari biteye ubwoba icyo gihe ariko iyo za mushtetse zabaryaga mu mashyamba yazanye kivaro bari zikabarya bagapfa bakajya bateba iyo zabaga zimaze guhabwa amaraso yabo zigaramye nabo bahitaga hagati yabo bakajombana ibikwasi uko kubera ko by'abanyiginya n'abega kubera umurongo utukura warenzwe ku rucunshu hagapfa abantu benshi cyane hagomba kuzaboneka gwenda sinzi tuzabigana n'ikindi kuzaboneka kuzaboneka indi solution genial itabaho yo gucinzigo unyugije uko bari ya basore n'inkumi bo muri Rwanda Alliance for the National Pact abaryankuna bo bavuga yuko rwose cyo bagamije ari gahunda n'impindura matwara gacanzigo urumva ko ibyo bintu byabo babisobanura mu mvugo nziza icyangombwa gikomeye nyine no kugira ngo bijye mu bikorwa ariko gucinzi urumva ko n'abakiri bato aba urubyiruko ni ikintu babona ko ari ngombwa babona voilà babona ko ari ngombwa kandi wenda turangirizaho ubona ko abantu bakiri batoya uretse nyine abo baryankuna uretse ko batagaragara nta buzaho bari barandika gusa abantu bakanavuga barandika bakanavuga okay abantu bakiri batoya ubona ko atari benshi cyane bashaka kwiyangaja muri politique kubera ko babona gistoma bisa nibiri bloke kubera izo nzigo zose zihari bakase basa nabacitse intege
wala wenda naho ngaho narangiriza tukaza kumeza ikintu ndagira ngo ushimire cyane Sylvestre Nsengiyumva abantu barakumenyereye urumwe mu banyarwanda bakurikiranira hafi impumeko y'igihugu ibya politike kandi ukabikoraho amasesengura wakoze kudufasha kumva mu byukuri ikijambo kurenga umurongo byakabaye bivuga bigomba kuvuga tugushimire cyane rero utwaganiraga uri mu gihugu cy'Ububiligi tuzongera tugushake mu minsi ya vuba kugira ngo uwe wadufasha no gusesengura indi ngingo ibihe byiza rero hakurya ho Sylvestre Nsengiyumva kabo Jean Claude na utahanye simbuko dushimire n'abakurikiye iki kiganiro haba kuri Radio Rumuri ndetse namwe basomyi ba Radio CP Info mwese ibihe byiza Chibi, ariko rutubera inzira.